Telefone inzara yateye maze turabaho guta turabaho guta. Ndagukunda ukuntu kimeze kiresha n'igihugu cyacu turagenda mu kuresha n'igihugu nyine urabona twaburaye kandi ni wowe ugomba kumbwira uko twabigenza. Wambwiye tuzano urambwira ngo dutekanike turabona amafaranga. Kino ni telefone ni igipu kandi uretse kuvuga ngo tumadagamba kuvuga ngo nyine tumadagamba ngayo ngamba ufata kumva ndagukunda kano kayira naguca abantu bavuye mu isoko ndetse isoko rya Kabuye none rero tugiye gukunda twabona ibyo kurya nyine umuntu atambuka afite agatelefoni kaba gatoya kakarashiramo ngiye ndamubwira kuko kugira umusaza nta muntu wapfa kurya akakora n'isaha nyine kigihugu ninde noneho sinzi burabona noneho ni ibinyabazungu ni ibinyabazungu oya ni indege noneho rero icyo turakora njyewe ndahita mvuga noneho ndahita mvuga ni ukuvuga ngo ndahita mvuga nti wandika telefoni ngahamagara umuntu urahamagara wa mukobwa wanje noneho namara gukangiza ntashidikanya kuko kino gitelefoni arabona kinini nyine uvuga ngo dutekenike dukore umutwe turebe ukuntu twamahoma mu telefoni ntabwo biratunanira. Bose ujye mu buyobozi bwa bose muraho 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 bose mba nakurinze ndi kubona mumeze kuvuga ngo tuje turi hano papa wamubwira ariko uri gufunguza umudugudu wanjye mubwira ariko mubwira nyine uyu mwana yari ari kuvuga ngo wajya ujye kuva mubwira nyine rata ngo mubwire papa aje ari kumbwira ngo tugume hano papa wamubwire uzagura aho nshaka uzagura aho rwose uri gufunguza nyine wabimenye bafungurire ariko muhite munzira mu mudugudu nta bafunguza urabona aho ngana uca mwana wanje ntabwo nzi guhinga sinzi no gukora urumuri rero wabwize ndacana isiko ni ikiremo papa papa arage ajya pawuri kiremo namugaye ariko reka wavuga amagana makeya wabona ubwe mubana n'ubumuga uyobanaga na mama ntumbeshe nyine babonaga mama wawe abafungurire ariko muhite munzira mu mudugudu urakoze rata bose tuvuye mu mudugudu tugiye kuva mu mudugudu wawe ni turagiye batugenda nakubwiye ngo zawa nakubwiye yego rero ku nkweto urebe no ku myenda uriya ni umupolisi ndashaka umupolisi uzi ugiye kumutunga wa gicucu nyine aya ni ayanjye nawe utegereza ayawe njye kagenda abona abanga abona abanga ngari ni 500 ubu ni 5 n'amazeru 2. Mbonye inoti y'umutuku ifite n'amazero atatu. Uburyo ndi amazeru atatu. Ntibashaka. Nyine hari uburyo ufata akazeru ugakuramo ipantaro igahita ivamo. None siko mubwira. Oya, nyine yaduhaye, yagiye. Twishe iruhande rw'amaguru. Ni ukuvuga ngo vayo ngwereke, dutegerereze abantu babo haratambuka abandi bakira. Uwo uwo rutambutse gucika. Okay. Muraho. Mubaza ngakubwira. Mukoro muvayo, papa ari kugushaka. Bana muzanye. Imana yakurinze, Imana yakurinze. Mana yanjye. Rero hari umukobwa wanje kugira ngo muhamagare mubwire ko twa tujuma tuba turayemo. None rero Iyo ntabwo ari telefone ufashe muzima. Nyine ko amayinite gashize. Amayinite. Abasaza bo musigaye muri aba mama. Oya rwose. Narabamenye. Natambutse hano kare muganiye, sibyo? Ndagenda nzongera ndagaruka ndabitegereza mbona muri aba mama. Wowe n'umuhungu wawe. Yewe muhoreba hano. Njyewe ntabwo nibaga. Ninde wiba? Nyine icyo nshaka kukubwira, icyo cyari kirekire. Iyo ukirebye ni ukuri kikubwira kugira ngo ni igitekamutwe, ariko ni ukuri kw'Imana ntaho njye nawe ubuzima bw'ejo mbararya. Umuhanda mukobwa dutize hari umuntu. Cyangwa ufite ikibazo ufashe. Ufashe yino ni nzima, ni iPhone iguragamo 500,000. Ariko Ni iPhone turamwamamarisha iPhone. Nta kibazo. Niyo mukobwa rero, kugira ngo ibintu bigende neza, ibintu tujye kuvugana amabanga. Hari uburyo umuntu agiraga yenda umwana we yazana kurumba duhamagare. Bwire wowe ugiye marayi. Ujye aho hirya. Tubanze duhamagare. Noneho twaje turaje. Uretse turaje, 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 turaje. Twirukanke tujye kubigabanya. Papa ni umunyabwenge, tuganira. Tugabanira ubwo buryo, tugabanira. Mana yanjye. Tugabanira. Ndabwirwa n'icyo bagiye telefone yanjye iyi ni igifu. Rero Dore ngira amenagurika hagira abantu bayiryamye pe. Mana we, dore mana yanjye. Ko ubaye ikikurira telefone bakwibye, iyi ngiyi baguhaye ni igifu, ntabwo bazi. Si ba bagabo nasanze bicaye hano harimo n'agasaza? Eh? Agasaza gafite imvi banyuze ariko bashaka. Papa rero yari amafaranga tujya kuyagabana. Iyi noneho ya 500 ya 500 nako ya 500, oya, ya 500 ni iyanje. Ari kuri telefone. Oya, tugabana telefone gusa. Oh, niwanga biraba nanjye ndigenda. Oya, nimbe murego. Mwana we, mwana we, mwana we. Nimba uretse ayo mana we, mana we, Babajyane, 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 ni ab'imitwe, ni ab'imitwe. Ameze muto, njyewe nitwa Yamamare ngo comedy ngorana na ba Mututu. Ushaka komedi zanjye wajya kuri Mucucu Comedy, wahita umbona kano kanya niba mufite ama megabyte mugakora subscribe. Ngakorana na Nzabi nizo groupe nagiye mu Kigali, ariko mfite na channel yanjye yitwa Yamamare Comedy. By'umwihariko rero nubwo nkorera kwa Mucucu Comedy, ariko ndagaruka ngakora kuri Yamamare Comedy, ndi kumwe na muzehe Yakurinze. Reka babwire akantu gatoya nawe duhite dukomeza. Imana Yakurinze abantu benshi murahazi, rero nanjye buriya nkunda gukora komedi. Noneho icyo nababyerekeye muje murakuramo inyigisho bombi. Ubwo ikindi rero nkaba mfite YouTube channel Alpha Official. Ubwo ushaka kundeba rero yatonda hahandi hepfo. Ubwo rero abafite amataci barajya kuri Yamamare Comedy bakore subscribe, no kuri Mucucu Comedy murahabona. Ndagiye vuba kwa Mucucu murazibona, ni nshyashya dutangiranye vuba, bampamagaye vuba kwa Mucucu Comedy hamwe n'abanzaru. Reka manager wacu nawe agira icyo ababwira. Aba bagabo bose uko bareba n'ibyo babereka boss. Amazina menshi kuri boss wacu manager. Byose muri kubona niwe tubikesha. Turamukundaga, turamukundaga, nanjye ndagukunda kunda, ndagukunda kunda. Uretse, yes. So, njyewe ndi n'umuhanzi yitwa LP mu izina ry'ubuhanzi. Naririmbye indirimbo yitwa ni wowe nikundira babi, ndi kumwe n'umutima witwa Ememusha, nawe mu kanya muramubona. Ni wowe nidata mu mutima wanjye, nidutambutse, neregere bacu, Nyiramwiza wenda kureba ukajisha ubwiza bwawe. So means that ngiye kubaririmbira iriya yitwa ni wowe nikundira baby, ndayiririmbana na Ememusha mu mwanya ntabaza, kuko ni njyewe uri mu LP. None uretse ngiye kubaririmbira indirimbo yitwa Nyiramwiza, iyo naririmbye mbatanyije n'aba bagabo Nyiramwiza.